natangiye mfite imyaka 5. Nibwo natangiye kumenya ko umukecuru wanderaga atari mama n'umusaza twabanaga atari papa wanjye. Nyina aza kumbwira ukuntu abashumba be aribo bantoraguye mu ishyamba ndyamye. Ndi mutangire ndagahinja kugeza ubwo yarwaye ngize imyaka 12. Uwo bitaga ngo ni papa wanjye aza kuza nyina aje kumurwaza kuko yari nyina. Akajya ambwira ngo ndi ikinyendaro ngo nta kintu maze mu urwo rugo ngo uzava aha ngaho ugende wangare nk'abandi. Nyine yambwira ayo magambo nyine akambabaza cyane ariko nkihangana. Nyine mama yari umunyeshuri wa papa wanjye. Zakomeje gute ngeze ikigali nyine ahubwo ubuzima nibwo bwabaye bubi kurusha uko hamara. Yarantukaga akanyurira akambwira ngo nzasubire ngo iyo navunye ngo nta kintu nshoboye ibintu nk'ibyo nyine anshaka nyine yansanga mu murenge wa Gisenyi. Yego. Iyo turongeye tubaye ikaze bakunze ba Westwide TV nk'uko bamaze kubimenyera dukunze kujya mu baturage tukajya mu bantu benshi bakagenda batubwira ukuntu ibintu bimeze aho gutwika turatwika aho kurira tukarira naho guseka tukagira ute tugaseka ya nk'uko muri kubyumva muri kuvugana na Batizo Wax Ivan Tracy ari kuri kamera ariko nawe muraza kumva ibindi biganiro agiye akora ya nk'uko mubibona imbere yacu hicaye umwana w'umukobwa yaje kuduhamagara turi mu bindi biganiro yaduhamagaye ejo kubera akazi kenshi birangira uyu ejo tutabonetse tumubwira ko uyu munsi aribwo turaza kuboneka. Uyu munsi we nibwo twaje kumureba yari afite ngo bahamya bwo kuduhereza yanyuze mu bintu byinshi ariko mbere yuko ngira mvuga ibintu byinshi kambanze musoza bimeze bite? Meze neza. Turatangira wibwira abantu bari kukureba iyi ngiyi ni Westwide TV utangira wibwira amazina ukuntu ungana. Nitwa Ishimwe Peace Claudia mfite imyaka 16. Imyaka 16? Yes. Wavukiye he? Navukiye mu ntara y'Uburengerazuba akarere ka Karongi umurenge wa Ruganda. Umurenge wa Ruganda? Ruganda? Iruganda. Iruganda? Yes. Ni ariko ni mu nce zo mu cyaro cya Karongi? Ni mu cyaro cya Karongi. Waduhamagaye rero ejo turabanza twanakwisegura ejo twari dufite akazi kenshi ntitwabasha kuboneka uyu munsi nibwo twaje kuboneka watubwiye ko ufite ibintu ushaka kugeza ku Banyarwanda cyangwa no ku bantu bari hanze y'u Rwanda kubera ko ibi bintu birebwa n'abantu benshi. Ese isitori y'ubuzima bwawe yatangiye gute bimeze gute? Uratangira udusobanura ukuntu ubuzima bwawe muri make muri ubwo bantu ushaka kuduhereza uratangira ubusobanura. Muri make nabayeho mu buzima butari bwiza wabaje ariko nyine nta kundi buri umuntu arihangana. Umuntu arihangana kandi n'ikindi hano tuba turi ku isi ntibazuzi ngo wabaho wishimye gusa ntabwo bibaho. Aya ntabwo bishoboka. Byatangiye gute rero ubuzima? Byatangiye mfite imyaka 5. Mfite imyaka 5? Nibwo natangiye kumenya ko umukecuru wanderaga atari mama n'umusaza twabanaga atari papa wanjye. Kandi uwo mwabanaga uzi ko ari bo babyeyi bawe? Yego. Nkajya ngenda numva amakuru hanze nyine ngo uriya mukecuru mubana nta kintu mupfana yagutoraguye mu ishyamba nyine arakuzana arakurera muri make nta kintu twapfanaga. Nuko nyine mwita ko ari mukecuru wanjye ariko nta kintu twapfanaga. Nuko nyine nza kwegeranya ubwo ku ruhanderaga namaza nti ubundi muri make mama wanjye ninde papa wanjye ninde ese babahe? Nyine aza kumbwira ukuntu abashumba be aribo bantoraguye mu ishyamba ndyamye. Ndi mutangire ndagahinja nyine ngo baramumuzanira arandera nyine kugeza ubwo natangiye kumubaza nyine ngo mama wanjye abahe? Noneho nyine namaza ngo mama wanjye abahehe agafatwa n'ikiniga ntansubize. Nyine icyo kiganiro tukakihorera tukakivaho kugeza ubwo yarwaye ngize imyaka 12. Yarwaye uwo mukecuru yarwaye ufite imyaka 12? Yatangiye kurwara mfite imyaka 12. Noneho 12 uwo bitaga ngo ni papa wanjye aza kuza nyine aje kumurwaza kuko yari nyina. Wari papa wawe? Ego. Ko nyine ahageze
akajya ambira ngo ndi kinyendaro ngo nta kintu maze mu rugo rugo nguzava hangaho ugende wangare nk'abandi ine yambira ayo magambo nyina akambabaza cyane ariko nkihangana nose ko dutangira utubwiye ngo uwo mukecuru uwo ngo wakoreraga ngo nta kintu mwari mupfana waje kumenya ryo ariko ari wo byara papa ari wo byara papa wawe naje kubimenya ari ubimbwiye yambwiye ko uwo mukecuru yego nose yarazi ko ari kurera umwana umwana w'umwana we umwuzukuru iwe yarabize ariko ngiyewe ntabize Uyu mukecuru we yarabize mukecuru we yarabize ariko ngiyewe ntabize nose ubundi kugira gutore muri ayo mashyamba byatangiye gute kubera iki bakubyaye bakaguta muri ayo mashyamba byari bimeze gute ine mama yari umunyeshuri wa papa wanjye papa we ubwo yari umwarimu yego atera inda amutera inda nyine amubwiye ko yamuteye inda inda nyine arayanga ngo ntagare umwana we ayanze nyine amubwira ngo azarebe undi ngo ntagare utere inda wenyine ntago babanaga ntago babanaga yari umunyeshuri w'ahubwo ngo nyine ahitamo nyine kujya kunjugunya nyine mu ishyamba aziza kujugunya mu iryo shyamba yego ryari ishyamba ryegereye kwa mukecuru kugira bihite bihurirana se nuko mukecuru agutoragura barakujugunye bahita bahamagara mukecuru aza kukurira kuko nyine icyo gihe mama mbyara ngo bahoze bari mu rubanza nyine papa yaranze kwemera umwana ubwo nyine bakimara kubona umuntu wataye umwana wese bavuga ko ari njyewe ngo njye nyine ntago nari mbizi ibyo niyo nagiye numva n'abantu bahanze ibyo nyine mukecuru yagiye ambwira nose utubwiye ko papa we yaje kuba aho ngaho mu rugo ufite imyaka 12 mukecuru atangiye kurwara papa we utubwiye ko yajya kubwira ngo uri ikinyenda aronguriye ibiki nanone ntago arakwemera hoya niba iyo muhamagaye akumva ari ijwi ryanjye ahita akupa telefone mama we se asigaye abahe ntago mpazi nta nubwo nanamuzi ntago umuzi mama wawe ntago uramubonaho ntabe na rimwe ngaho dukomereza sitori aho ngaho papa waza kuba aho ngaho kwa mukecuru aje kurwaza mukecuru nyine aza kurwaza mukecuru mwabanye gute byagiye gute ko ubu ngubu uri hano igisenyo wageze hano igisenyo gute nyine aza kurwaza mukecuru yari afunguwe yageze nyine mu rugo yakubita iminsi nyine yakibuka iminsi nyine yamaze muri gereza akambwira ngo ndi ikinyendaro nzabavire mu rugo ngene ngo ntago ndi umwana wabo ngo nta n'icyo apfana nanjye bamufunze kubera iki bamufunze ko yari yaranze kwemera umwana yari yaranze kwemera umwana yego ngo nyine dukomeza kubana ariko ahora nuka buri gihe ahora nkubita buri gihe ariko nyine nkabyihanganira nkatuza nuko mukecuru ararwara turabana arwaye igihe kigeze nyine aritahira atashye ubwo njyewe nigira inama nyine yo kuva mu icyo cyaro kuko banyagasenge batankundaga ndahava ndagenda njya kuza i Kigali bwa mbere nazanywe tutaragira wenda aho ngaho i Kigali ego ese ni ukubera iki papa wawe yakwangaga papa kwako yanyangaga nuko yanga umwana bamaze kumucira diplome bamukatira n'imyaka 7 ubwo nyine byose yabyibuka nyine akarushaho kugira umujinya wo kunyanga nibyo byamubabazaga birangira ariko akwanze yego nonese ko yaje ufite imyaka 12 wari utangiye gukuramo gakeya wowe waramubonaga ukabona ari papa wawe njyewe naramubonaga nkabona ari papa wanjye yanampuka nyine nkumva mukunze sinite kubyambwira ariko nkumva nyine mukunze nk'umubyeyi wanjye twikomereze wagiye Kigali ujya kujya Kigali wafashe umwanzuro gute wo kujya Kigali kubera icyo wahisemo kujya Kigali nafashe umwanzuro nyine umunsi mukecuru apfa igihe cyo gushyingura mukecuru yaravuze ko nimushyingura bazampa umurima uwo murima ntawo nabonye bavugaga ko nibeshya ngo nkagira igikorwa na kimwe ngukoramo ngo nzapfa nk'isazi nk'uko zipfira ku gasozi ibyo ninde yabikubwiraga ibyo ni papa wabimbwiye ubwo nyine umurima se ni mukecuru wari warakwemereye yego yambwiye ko nimushyingura zawumpa
Ariko nago yari yabyanditse ahantu. Iyi yarabyanditse ku rupapuro nubwo ndarufite nuko ndarufite hano. Ariko ndarufite. Nko nyine mbona kubana nawe bitazashoboka hora nkubita buri gihe ataya asinze. Nko nyine nigira inama yo kugikigaya ndavuga ati yenda nahataraha nta kundi nyine ndahava ndewe ko nabona handi ho kuba. Naze kubera icyo wafashe umwanzuro wo kugikiga ariko kubera icyo utagiye wenda icyangugu cyangwa uze inayi rubavu. Kubera icyo wahise ufata umwanzuro wo kugikiga. Hari umwe bene wanyu? Oya. Nta muntu n'umwe nari mazi nyine nafashe umwanzuro wo kugikiga nta n'unyohereje yo nani cyo ngiye gukora nyine nateganya kwenda nzabona yakaza. Basi se ufata umwanzuro wo kugikiga wari ufite itike wa hari ikintu waruziho hari ikigari hari ikintu kigari hari ikintu waruyizeho. Oya. Itike wari uyifite? Nta tike nari mfite naje mu kimodoka cy'igikamyo gitwara amakara cy'umugabo w'iri iwacu. Ego. Aba ari ukoza mbona kugeza i Kigali. Ugera i Kigali se waruhukiye hehe ubuzima bwakomeje gute? Ngeze i Kigali nyine ahubwo ubuzima nibwo bwabaye bubi kurusha uko hari indi. Nageze nyine ahantu ngo bita ngo ni Nyabugogo. Ndarayo ntoragurwa n'umuntu nazi ntago muze. Icyo nzi ni uko ari umumama nyine twabanaga. Yarakoze. Oye ntago yaranzi n'ubwa mbere twari duhuye. Yego. Yakwakiriye gute nyine kugira ngo basi anakubone kubera ko hari i Kigali ntabwo biba byoroshye kubona umuntu ngo ufate umwanzuro wo kubana nawe kubera iki yagufashe akakwemera ko mubana byaje gute nyine dusobanura ukuntu wageze i Kigali n'ukuntu ubuzima bwakomeje ngo nyine yaraje nsangaho nari nicara ambaza ati mwana amakuru yawe nsanze nipfuta igitenge nari mfite ndi kurira arambaza ati amakuru yawe mbwira nyine ati ni meza. Umbwira ati none se kuri kurira byagenze bitati bakwibye namwe nti hoya. Cyo none se byagenze gute? Ndamubwira nyine uko naje anambwira ati ngwino tujyane niba ngombwa iwanjye hakunaniye nzagushakira akazi. Ko nyine turajyaniwe kandi kumbe igihe ntago nari nzi ko ari indaya. Uwo muntu wagutoye yari indaya? Ni indaya aricuruza. Mugeze mu rugo mwageze yose base ashaka kugufata nk'umwana we cyangwa wagiye mu rwego rw'ubwo ngiye nyine nk'umukozi ariko ntago yampembaga nakoraga n'undi ariko atampemba kandi nkora nitwa umukozi. Wowe wari witwa umukozi ariko ataguhemba? Yego. Tubwiye ko wageze i Kigali ubuzima kawe bwo utangira kuba bubi. Basi ubuzima bwatangiye kuba bubi gute? Yaragukubitaga byari bimeze bite? Oya yarantukaga akanyurira akambwira ngo nzasubire ngo iyo navunye ngo nta kintu nshoboye ibintu nk'ibyo nyine ariko nyine nkajya mu cyumba nkarira nkihangana nkahaguruka nkasubira mu kazi kanjye. Watangiye akazi ko ubukozi ufite imyaka 12? Yego. Ntabwo byari byoroshye nose ubwo ni akahe kazi wabashaga gukora muri urwo rugo kuba umwana w'imyaka 12 aba ari umwana muto ubwo muri urwo rugo wabashaga kuhakora akazi kameze gute? Narafuraga nkakoropa. Ego. Ukabibasha se? Byose nyine naragerageza kugira ngo mbone aho mpishe umutwe. Kurya ukuntu wari ubayeho ukuntu yagufataga ntabwo yabashaga kugufata nabi ku buryo byaguteraga agahinda ngo wumve wafata umwanzuro wo kugira aho kwava. Kumfata nabi bikantera agahinda bwo byabagaho buri gihe ariko nyine nkihangana navuga ati niko bigenda mu buzima. N'ukuntu wisanze nawe Gisenyi cyangwa abanje waba n'ahandi hantu? Oya n'ahandi nabaye. Nabaye mu icyo gipangu nakoragamo hano mama twari duturanye nyine wundi ari we mama w'uno tubana ngo nyine akajya abona agahinda kanjye ko guhora ndira ko guhora mpangayitse ko guhora nihebye ngo nyine aranyegera arambaza ati amakuru yawe ndamubwira ngo nyine arambwira ati none se nkurangiye akazi k'ahantu wajya gukora utekanye wabyemera? Mbwira ati nabyemera. Ngo nyine arakandangira ngiye kubonana nyine ngeze i Gisenyi. Uwo mumama niwe wakurangiye i Gisenyi? Yego. Aho ngaho se yakurangiye hari he? Igisenyi nini aho ngaho yakurangiye hari he? Aho yandangiye ni hano ndubungubu naho i Gisenyi muri Rubavu. None se
aho se uri ubu ngubu uratekanyira cyangwa nabyo natandukanira oya ho ndi ho ndatekanye kuko ntago mpangayitse nuko nari mpangayitse ndi Kigali nubwo nyine mpamagana umubyeyi wanjye akambwira amagambo mabaye nkomeretse ariko nyine ndihangana muri amagambo mabi akubwira akomeretse harimo nk'ayaye yigeze kumbwira yuko ngo adashaka ngo adashobora kuzongera kumva ijwi ryanjye ngo azishima nuko bamumuza ngo bamunkiriye ndi umurambo agiye kunsezera bwa nyuma utazongera kunyumva cyangwa kumbona no kugezana n'ubu ntago aragufata nk'umwana we oya nose ntago ujye ubasha kumubaza nyina basi ngo agusobanure mama wawe ngo agusobanure ahantu mama wasigaye no kumusuza byanyine iyo yumvise ari ijwi ryanjye ntago tuvugana ahita kupa nose nkawe kumaze gukura ubwo ukora ikibazo kugira ngo urebe ko ibyo bintu wamuhindura ibitekerezo cyangwa ngo urebe ko wabona mama wawe basubiye ko ari wowe wakwakira umaze gukura ubu ngubu ufite imyaka rya ingahe 16 umaze gukura ubasha gukora iki kugira basi ngo papa umuhindure cyangwa urebe ko wazahura na mama wawe ikintu nyine nkora ni ukwihangana nyine nkashaka uburyo nazabona mama wanjye byibura nkareba ko ameze nka papa buri gihe nyine mba numva mbakunze nshishikariye kuzababona bose bari kumwe nyine biba binshimishije iyo mbitekereje mba numva nishimye nose mama wawe waba umuzi amazina ye urayazi amazina ye ndayazi ariko ntago ndamubona mama yitwa nde yitwa Nyamingi Makire Nyamingi Makire ego papa wawe papa yitwa Nyiransabimana Claude none se amakuru basi ubasha kubona kubera ko ntabwo wakwicara gutyo utazi mama wawe ntabwo uko biri kose uburi no kumushaka tu ahantu ariko hasa naho ari kuvuga amakuru yiwe ahantu gihumba cyane sibyo yego basi se mu makuru ubasha kubona wumva yaba akiriho amakuru nyine mbasha kumva numva bavuga ko ariho ariko yashatswe ndi mugabo ashobora kuba bahehe umva bavuga ko aba mu mujyi wa Kigali mu mujyi wa Kigali yego cyane rero reka dusi n'abasoreje hano tuzagaruka undi munsi iki ni igice cya mbere tuzagaruka undi munsi tugiye gukora igice cya kabiri tunareba icyo iki kiganiro igice cya mbere byatanze sibyo ego murakoze cyane ngaho gira ijambo rimwe wakwisabira rero abantu bagiye bari gukurikira iki kiganiro ijambo nyine nakisabira cyane nk'abana bameze nkanjye ndabasaba kwishyiramo icyizere ko ari abana nk'abandi kandi bavukiye amezi 9 nk'ay'abandi ahubwo bagakorera gutera imbere bakumva ko nyine ibibazo nyine isaha n'isaha bizashira bakirinda kwiyandarika bakazabaho nyine mu buzima bumva bifuza yego base ko umubyeyi wawe ashobora kuzabona nk'iki kiganiro haba papa wawe haba mama wawe nk'umubyeyi kubera ko umwana imbere y'umubyeyi ahora ari umwana tu kandi amaraso burya amaraso kiba ari ikintu gikomeye nk'ubu ngubu agushaka ubwo yagira yakubona gute yagusanga hemera nk'uri gutanga adresi y'ukuntu bakubona wenda mu gihe bagushaka ashaka nyine yansanga mu murenge wa Gisenyi yego murenge wa Gisenyi abatubwiye ko ubu ngubu uri kubana n'umuntu wahangaha hano turi kuri Nova Beach Nova Lodge yego ya umuntu rero agira turaza Nova Lodge store kuri Novasta n'amacumbi meza ahubwo reka tubashe no kugira no kubakangurira abantu nk'umuntu uzi igisenyi akavuga ati ngo yabuze aho kurara ngo cyangwa arara ahantu hatameze neza umva Novasta ibakira neza ngo abakiriya zirenze koko ya rero n'umuntu ushaka ni umwana yaba umuntu ushaka kumwifashiriza yaba umubyeyi we yamusanga ni hano mu mujyi hagati wa Gisenyi imbere y'akabari kitwa Sky sibyo ya reka tugushimire rero wakoze tuzagaruka tuganire ku buzima noneho ubayeho ubu ngubu yego namwe murakoze urakoze cyane ukomeze kwihangana yego